gutya wabye nase eh gije ndere ndira kuyuye ariko uda shaka indirimbo nubwo tuyibyinye akurugendo rwabaye rurerure amafaranga twavugaje ari kubaka gutese kandi oya ariko oya reba twashitse si hano imbere se dukoze ari kubaka hoya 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 pihanda ngiye twashitse none utangiye kwumva twashitse se ni he eh kwiyanzu ndende se ako ni gute wambwira ngo waba mu nzinge ireshya kuriya uwo bureshyurye none se iriya yubakwa n'uburebure cyangwa n'imbaraga none se buriya amayesikari ushobora kuyazamuka cyangwa ufitemo esanseri sha wowe urabibona n'uhagera narimvuze ngo ari kuba gatatu ninzamuka amayesikari nayo kuyazamuka urabizi biravuna ari kuba gatanu